Ya, turabasuje cyane rero aho tubahaye ikaze n'inshuti bakunze ba Eugene Official, tubifurije igitondo cyiza kuri mwe rwose mutwumva amasaha mu gitondo. Tubifurije igicamusi cyiza kuba twumva mu masaha nyuma ya saa sita, ariko kandi tubifuriza umugoroba mwiza kuri mwese mutwumva amasaha nimugoroba. Biraza guterwa n'igihe utwumviye ndetse n'ingengabihe yaho uherereye muri rusange. Tubahaye ikaze rero. Waba utwumva uri ku mugabane wa Afurika, waba utwumva uri ku mugabane w'Uburayi, waba utwumva yewe uri ku mugabane wa Amerika ndetse no ku yindi migabane igiye itandukanye, mwese rwose reka tubabwire ngo ibihe byiza, ari nako kandi dukomeza kugenda mujye kwitubifuriza umwaka mushya muhire, uzababere uw'amata n'ubuki muri rusange. Turi tariki 30 z'ukwezi kwa 12/2023 twe hano mu Rwanda turi masaha mu gitondo, aho rero tugarutse makuru agezweho nk'ibisanzwe akomeje kuvugwa mu ntambara ikomeje guhuza M23 ndetse n'igisirikare cya Leta Congo FARDC. Ni byinshi rero tugiye kugarukaho, gusa muri studio nk'ibisanzwe ndi na mugenzi wanjye Kedi, aho mu by'ukuri tugiye kubagezaho byinshi bigiye bitandukanye kubiri kuvugwa hano muri Repubulika ya Demokarasi ya Congo. Kedi, waramutse neza? Waramutse neza Eugene. Uko bye? Niko sawa. Umwaka mushya muhire ndi. Kuri twese nshuti yanjye. Meze neza ariko. Uzakubera uw'amata n'ubuki. Amata n'ubuki? Eh. Urakoze cyane. Uzakubera ukunguko rwose. Niko bimeze. Nguko ngayo. Ubwo rero mwese abantu mwakanze subscribe. Nizera kandi ko rwose mwanakanze ku nzogera video ikihagera already mwahisemo yibona ubu turatangiranye, njya mbona mugira mucya rwose mukatubwira ngo basore tubahaye ikaze, turaryakire rero ikaze namwe mwicare mwese cyangwa ubundi bavaho n'ukweseya rurure muraruzi kweseye ngo mweseye mufata gatebe mweseye iminota 40 turi kumwe ubwo twa twagiye mu nikigo yini nure ruri mu mweseye kweseye si gifaransa se kivuga kugerageza ubwo haraba byita rongo nukwicara haruri bibavaho nukwicara ubwo no rwi wanyu tu none se kwicara mu gifaransa sinzi ngo ni asitoire Asiye vu. Nuko Rwanda rwitandukanyije n'amagambo Perezida Evariste Ndayishimiye yatangaje ku munsi w'ejo twanagarutseho, hanyuma ikindi nuko mugomba kuzirikana ko iyitwa Red Tabara yashinjwe n'u Burundi kuba ikorana n'u Rwanda, na ibyo bintu yavuze ati muvuge muvuya ibyo bintu rwose nta gihugu na kimwe kidusupportinga uretse Abarundi bonyine ubwabo. Ariko je ubushize tuvugana n'uriya mugabo umuvugizi wa Red Tabara, ibuka ko yavuze ngo inkunga bayihabwa n'Abarundi ubwabo. Urabyibuka ko yakavuze? Yarabivuze. Ijwi rye riracyari aho ngaho rwose. Ya n'ikirenzeho hagize buretse kandi se. Arya twabimubwiye mu gitero cya kabiri. Umunsi ya gaba kiriya gitero cyabaye. Cya kabiri cya mbere. Cya kabiri cyeje ubundi nibwo twiyabitubwiye. None cya mbere. Oya zanijwe hano rikina kuko nubundi intandaro y'ibi byose ni gitero cyeje ubundi cyahitanye bari abaturage. Zanijwe rye nonaho replaying yivugira ati inkunga my friend twegwe tuyivana mu Barundi ubwayo. Are ati rero ntago ibyo bintu byo kuba nta wundi muntu dusupporting bivuze ngo ro Eugene ikiriho cyo nuko Abarundi bigaragare ko bashaka kongera kuzamura ikintu kitwa umwuka mubi hagati y'ibihugu byombi. Ndetse ejwe narigezeho replaying yano nta kibazo cyo kurisubiza. Murakoze kuri ibyo bibazo mu mbarire. Muhere Red Tabara twaragabye ibitero muri bugize wa Rwanda ahantu twagabye ibitero kuri pozisiyo ku kirindiro cy'abajejwe umutekano niho twarasanye mu masaha y'i 3 zibura. Ariko se ubundi kede reka turyumve, niyo ni intandaro y'ibi byose byabaye. Twabonye rero n'umwanzi arahunga atakariza abantu abuye abasirikare n'abapolisi harimo umupolisi umwe n'abasirikare 9 n'abandi baba barakomeza tutashoboye kumenya. Abo rero nabo tuvuga tuzi kuko iyo umwasi umunesheje akagenda ahasiga ibintu n'abantu. Rero twashoboye kuharekipera inkoho imwe mu bwoko bwa FM Karash, tuharekipera zindi Karashnikov zibiri zo bita AK-47
n'amasasu n'ibindi bikoresho bindi nk'ibikono ibitama magazine ibyo nibyo bintu byashoboye kubona na kabiri twe twabonye abavuga yuko hari twarashe abasivile abanyagihugu ibyo sibyo twe nta banyagihugu twarwanye nabo nikimenyamenya n'ibyo bikoresho twashoboye kuharekipera ibyo rero bigaragaza yuko uwo twahanganye atari umunyagihugu murazi neza leta ya CNDD-FDD ni leta y'inkozi z'ikibi ni leta y'abicanyi twese twavuye mu Burundi duhigwa twihicwa abandi bafashwe bicwa batabwa mu nzuzi muri Rusizi no muri Rubu aka rero niho kamenyero kabo baba nabo barikitse mu kiza nyuma bakica abantu ariko nagomba kumenyesha abarundi n'amakungu yuko umurere tabara utegeze ugame igitero ku munyagihugu warambajije uti none ni kubera iki mugabe ibitero mugasubira inyuma ntimuce mwafata mu mbengo mwabohoje binyamara ntabwo biri muri iri jambo uriya mwarwana ahubwo kanze to ndabona ron online uwamuhamagara tukamubaza kuri ibi bintu magare nuko nabonye imisozi muri ya misozi kumufatisha abo bitoroze turebe tugerageze turebe umve nibyangu mukubite voice yasubiza ibibazo turi umubaze teni dukomeza n'ikiganiro ariko rwose nyirubwite ntabagira icyo asobanura kuri uku gushinjwa gukorana n'u Rwanda si byo se na byaba byiza cyane ibi bintu ahantu bari muri za CD Kivu bahuriye n'u Rwanda Rwanda ko rutabanye neza na Congo ko bizwi ariko nje nabonye nahoze mbitekerezaho nsanga ari amayere n'ubundi yaba bagabo barimo kunyereza aya mabuye ya Congo bari guteka imitwe kugira ngo bakomeze bakore ibyo bakora mu by'ukuri kuko ubwo ni never ne watangiye kubara red tabara nkuko Kisekedi nawe abara umutwa M23 already araje iyi FLN iyi red tabara nitangira kumugabaho ibitero avuga ngo ntago ari FLN red tabara ahubwo n'abasirikare b'u Rwanda meme same na bya bindi Kisekedi kubitwa cyangwa se witwaye kenge yajya gusohora itangazo kandi ndabona nagare kuboneka network aze ntabwo singire voice singire voice aze ibi bimeze uko nje ishusho nabibonyemo urabona uwitwa Evariste Ndayishimiye uko ashaka kubikora urabona M23 iyo ikubise ikengaraza ati RDF M23 ubwo rero uyu nawe arashaka kugira ngo leta itabara nitangira kumwotsa igitutu ni nk'ibintu basa nabo baganiriyeho muri bamaze igihe bahura baganira n'iki cyose babonye mbese biri gutanga umuti biri gutanga umusaruro ibyo rero nabo barashaka kujya bangu ni leta itabara RDF ubwo nawe nibyo bintu rwose arimo gutegura nuko leta itabara nabonye wowe itagikunda kugeba bitero birebire cyane cyangwa se bya bitero bya rukukuma bimwe byo guhozaho nyine so wenda reka tubanze tutangaza amagambo leta itabara yatangaje kuko hari ibinyamakuru byagerageje kubavugisha n'ubwo natwe tugiye gushakisha ukuntu tubona ijwi rye aha abarisubiza so mu mutwe wa leta itabara mu by'ukuri wamaganiye kure amagambo ya president Ndayishimiye watangaje ko ngo uhabwe inkunga n'igihugu cy'u Rwanda abinyujije rero mu itangazo yashyize ahagaragara leta itabara yasubije Ndayishimiye wavuze ko u Rwanda rufasha uyu mutwe mu buryo bwo kuyubakira ubushobozi binyuze mu nkunga y'ibiryo n'amafaranga bahabwa uyu ni president Ndayishimiye wavugaga aya magambo uyu mutwe wasobanuye ko utigeze ufashwa na leta y'u Rwanda n'umunsi wa rimwe ngo yewe ko itanafasha M23 ngo kurwanya FRDC n'abambari bayo nk'uko Ndayishimiye we yabitangaje tubibutse ko Ndayishimiye ku munsi w'ejo yavuze ko iredi tabara isigaye ifasha M23 kurwanya FRDC iryo tangazo riragira riti rero ni rya redi tabara Ndayishimiye yavuze ko redi tabara ifashwa kandi igashyigikirwa n'u Rwanda kandi ko abarwanyi bayo bafasha umutwe wa M23 kurwanya tuboneyeho kubwira abarundi n'amahanga ko nta gihugu gifasha redi tabara full stop ifashwa n'abarundi bonyine kuko iri ari ijwi ryabo mu byo basaba ubutegetsi so amakuru rero y'uko leta itabara
yabifashwa n'u Rwanda ya ndayishimiye yatangaje ku munsi w'ejo kwa gatanu ku itariki ya 29 z'ukwezi kwa 12 Ukuboza ubwo yagiranaga ikiganiro n'abaturage ndetse n'abanyamakuru hari Burundi birumvikana guverinoma y'u Rwanda ariko nayo ikimara kubona ibyo president ndayishimiye yatangaje yahise inyomoza yivuye inyuma ibyavuzwe mu iri tangazo ryashyizwe hanze mu byukuri aho ryashyizwe agaragara ko nta kimenyetso na kimwe kibyerekana ku Rwanda rufasha Red Tabara uyu mukuru igihe cy'u Burundi kandi ngo yakomoje kukuba ibiganiro bya leta y'u Burundi n'iy'u Rwanda bisaba ko abagerageje gukora kudeta muri 2015 bakoherezwa ibujumbura ariko nta musaruro ngo bigeze ubivamo Red Tabara rero nk'umutwe urwanya ubutegetsi bw'u Burundi ubusanzwe ibarizwa mu mashyamba ya RDC cyangwa se ya Republika ya Demokratike ya Kongo ngo hakanye bivuye inyuma ko mu byukuri atari bo bishe abasivile 20 wakunze guhakana ko atari bo bishe abasivile 20 muri komine Gatumba je ne ngira ngo Red Tabara tayari mbanje kubabwira ibyo yo yatangaje yabihakanye yabihakanye kete mase kuvugisha rwo muvugize n'umusige voice kugira ngo nawe agire ibyo atubwira ubwo ibindi byinshi rwose tujye kubikurikira cyagiye kubidusubiza n'ibidushobokera nuko yarambwiye ngo sindi disponible turavugana boya ngo sindi disponible turavugana nyuma ndahafa aha urumva ko ntagagiye kuboneka nonaha hanyuma kandi komeza kwa ni mugoroba bibaye ngombwa komeza cyo kuri rwo mwese ko muvugishe gato cyane ntangane mwumvise ko mu byukuri igihugu cy'u Burundi gisano cyazamwe umwuka mubi ariko twe twabaye bateguje tubabwira amakuru yavaga hari mu binyamakuru by'u Burundi yavugaga ko ngo Rwanda rushobora kuba ibintu bimaze bivugwa yuko Rwanda ngo supportinga izinyeshyamba za Red Tabara nyirango twe twabaye batangarije ko abarundi batangiye kubinugwanugwa by'umwihariko abo mu nzego nkuru zahariya ariko mu byukuri byaje kurangira byivugiwe cyangwa se bishimangiwe n'uyu muyobozi w'iki gihugu cy'u Burundi president Evariste Ndayishimiye ariko noneho mwumvise ko Red Tabara yabihakanye reka tugere kuri koti y'u Rwanda naho muraje mwumve iwo bita Yolande Makoro nawe abihakana avuga ati ibyo bintu sinzi aho abarundi babivanye uyu mugabo leta y'u Burundi guverinoma y'u Burundi guverinoma y'u Rwanda yatangaje ko nta kuri kuri mu magambo yatangajwe na perezida w'u Burundi Evariste Ndayishimiye mu byukuri uyu mugabo ngo akomeje gushinja no guhembera urwango hagati y'abanyagihugu y'abanyabihugu yaba u Burundi cyangwa se yaba u Rwanda nyuma y'uko yatangaje ko u Rwanda rukorana na Red Tabara ni amagambo guverinoma y'u Rwanda yatangaje binyuze mu itangazo yashyize ahagaragara mu ijoro ryo kuri wa gatanu tariki ya 29 iri tangazo rero rivuga ko guverinoma y'u Rwanda ihakanye ibyatangajwe na perezida w'u Burundi nyakubahwa Evariste Ndayishimiye avuga ko u Rwanda rushyigikira umutwe urwanya ubutegetsi bw'u Burundi ariwo Red Tabara ukorera mu mashyamba ya Kongo rikomeza rivuga ko nta na hamwe u Rwanda ruhuriye n'umutwe wariwo wose w'u Burundi witwaje intwaro u Rwanda rero rwagaragaje ko nta mugambi rushobora kugira wo guhungabanya umutekano w'u Burundi ibishimangirwa nuko hari abarwanyi ruherutse gushyikiriza iki gihugu murabyibuka rwose bigizwe mu ruhare na byatsinda rishinzwe gukurikirana ibintu bijyanye n'imipaka bitango ni IGVM abasirikare rwose bashyikirizwa u Burundi n'ubundi ariko bari baturutse muri ariya mashyamba y'u Burundi so ruragira ruti rero ubwo n'u Rwanda hagamijwe ubufatanye binyuze mu basirikare bagize itsinda ry'ingabo zo mu karere zishinzwe kugenzura ibibazo bibera ku mipaka IGVM guverinoma y'u Rwanda iherutse gutanga abarwanyi b'abarundi bambutse bagira mu Rwanda mu buryo bunyuranyije n'amategeko u Rwanda rukomeza ruvuga ko rushishikariza guverinoma y'u Burundi gukemura ibijyanye n'impungenge ifite binyuze mu nzira diplomasi aho mu by'ukuri zakemurwa mu bucuti mu gitondo cyo kuri uyu wa gatatu wa gatanu mu kiganiro yagiranye n'abanyamakuru nibwo perezida Ndayishimiye yavuze ko u Rwanda rushyigikira abarwanyi ba Red Tabara baherutse kugira kugaba igitero gikomeye cyane hari i Bujumbura aho perezida Ndayishimiye yagize ati navuga ngo
twarananiwe kuko iyo tutananirwa baba barabaduhashye. Ati iyo mitwe ihabwa icumbi, ibyo kurya, ibikoresho, amafaranga n'igihugu bicayemo naho mu Rwanda. Amakuru y'uko Rwanda rushyigikiye reditabara yahakanwe kandi n'uyu mutwe, aho wavuze ko umukuru w'igihugu Evariste Ndayishimiye yavuze ko reditabara ifashwa kandi ishyigikiwe n'u Rwanda, kandi ko abarwanyi ba reditabara bafasha umutwe wa M23. Niyo nari imaze kugaruka muri rya tangazo ryabo na reditabara, ariko n'u Rwanda urumva already rwiteguye icyo rubivugaho. So ejene rero sinzi ukuntu ibintu bimeze hagatangaha. Ewa kedi ibintu ni mwoto nuko nyene nari nsotse bigatuma nawe nsiga usoma iri tangazo ubundi twakagombye kuba duhere muri update. Mbanze kukupitira ho nyine. Bo reka wenda tubanze duca muri update muri access zose uko bihagaze iyi ubusesenguzi tubugarukeho. No kuvuga ngo ubu tuvugana muri aho bita ngo ni muri access ya Karuba, aho bita ngo ni muri Karuba, ngira ngo aha ngaha rwose aha ngaha muri umusozi wa Karuba, ngira ngo murabizi ko ari umusozi ufitwe na M23. Nta kibazo kiramutse haramutse hari amahoro, keretse nyine nyuma yaho hagize ikiza guhinduka cyangwa se ikiza kubaho. Ariko ubu tuvugana rwose ibintu namina ibintu bimeze neza cyane. Hanyuma ikindi rero wenda twabwira abakunzi ba Eugene Official, reka tubabwire ko mu byukuri muri axe ya Kibumba muri groupement ya Buhumba murabizi ko ni hano mu byukuri ubwo reka tuvuge ngo ni muri territoire ya Nyiragongo. Aha naho bimeze neza rwose, ikirere ni umweru, nta mirwano yewe ntaki, ibintu biramutse bimeze neza cyane. Hanyuma wagera muri za access yo hirya muri za Masisi hiryo ngiyo rwose, naho ibintu bimeze neza cyane, nta kibazo magingo aya ngaya. Ubwo ndacyashakisha n'andi makuru menshi cyane mu duce tujye dutandukanye kugira ngo naho tuze kuba mu byukuri tubabwira uko situation ibuze kuba ihagaze. Hanyuma wenda dukomeza cyane cyangwa se dukwinjira no muri tubijyananye na update, nuko amakuru dufite rwose Kongo cyangwa se FARDC igihugu cya Kongo gikomeje kurunda ingabo ahitwa Inyanzare, Gatsiro ndetse na Gashuga. Ahanga ngo hari kumenwa abasirikare benshi cyane, gusa ikirenze kuri icyo ngicyo nubwo abasore bari gusukanurwa cyangwa se kumenwa hariya, amakuru akomeza atubwira ko ahangaha rwose ngo n'ababanyatura bari basa no babuze icyerekezo, abazarendo babandi bari baraheze muri turiya duce nabo ngo batangiye noneho kuzajya baza bagasanga aya makampi kagira ndi muri update. Ubwo mbese ninjira muri babazarendo n'abaki bose bari kwirundira hano muri za Gashuga, za Gatsiro ndetse na Nyanzare, bahasanga babasirikare bahaje ngo bari gutugura ibitero binini. So birumvikana nuko kwirundanya nyine kwizingabo, ariko noneho navuga nti M23 nayo bibikurikiranira hafi cyane cyane ko rwose basa naho bagabanye, ariko witwe Nyasi ngo yarabuze eje ngo yibere yahitwa za niba ari hehe za Gahiriyo ngiyo za Kinyana nahanga umusoro watangiye kuvuza ubuhuha naho yahise azamura ibintu hageze bavuga ngewe agiye gutangira kuba cimo namenyereye kubikira ku mutanda ntago nabikira ku hasi ku butaka. Abana baba bakeneye kurya abanye Nyasi naba bagore be, ubwo urumva ko naho agiye gutuma abaturage bahangayika bagiye kurya iminsi bagiye gutangira umwaka ahitwa za Kinyana ameze na umusoro yabuzamuye. Aha nagezeho simestori itizamuka. Hagomba kubaho kubera umutungo, kubera umusoro mw'abantu. Inyasi rwose arepfiye ngiye mu bishokoro, ariko noneho nubwo ari mu bishokoro, aranavuga ati jyewe rwose mbayeho kubwanya umuma amafaranga. Ngayo nguko. Ya, kandi nibyo navugaga rero abanyatura nabo bari kuba abanyatura bari basa no babuzaho bajya mbese muri make tuvuge ngo bari barabuze icyerekezo. Bakomeje nabo kugenda mu by'ukuri bagira batya bagasanga iki gisirikare cyangwa se agasanga aba basirikare bari kumenwa muri utu duce twa za Rutsiro ndetse we ni Gatsiro, ni Gatsiro waruvuze Rutsiro cyose bijya gusa basanga ari byende byo bari guhindagura ibintu bagahindura amazina ahitwa Gatsiro ahitwa Rutsiro bakita Gatsiro. Ariko icyo nababwira cyo kedi abasirikare nubwo bari ahangaha ngo n'ubundi M23 barayizi baje gusimbura na Konda ariko bazo bagirwana nka benshi bafite ubwo n'ubundi ni yariya mu byukuri mbese bose ni bamwe bavuye Beni ngo bavuye guhangana na RDF
ngo barayire ngo ewan ngo ubwo bamenyere guhiga ibyihebe ngo baje guhiga na M23 bivuze ngo rero Eugene bivuze anytime ushobora kumva urugamba ruhindukiye muri no axe ya za Nyanzara bivuze ngo rero nuko tayari cyane kuri kote ya M23 ku munsi w'ejo ngo twavugaga ko bafite gahunda yo kugaba ibitero mu buryo bugera kuri butandatu cyangwa se mu byerekezo bitandatu muri ya axe mu by'ukuri ya za kibarizo n'andi yagiye atandukanye ariko ikiriho cyo ko bita seraviki uyitwa mutekano n'abandi ntarondoye ngo bari tayari cyane ya bari tayari kandi ubwo nibiri kubera muri utu ducibwo twabijyanana na nyagana update ahubwo reka mu by'ukuri dukomeze amakuru yacu duhite dusimbukira muri sadeke muri sadeke ni sadeke rwose ajya ubwo iriya nkuru avugaga ya never tuyiveho dukomeze oya ntabwo tuyivuyeho tugomba kwigaruka kuko ntabwo dusobanuye buryo ki uyu mwuka mubi akomeje guhembera eske nta nubwo tugikwigeza dusobanura ukuntu ubu u Rwanda kurushyira muri no ntambara LETA bari kurwana n'abarundi uburyo ni kwa bari ukurengera pe wabubeshe unakabije nawe reba iyo umupaka wa Rusizi uherereye manuke pfuza akamanyura nako Rwanda rukorayo bivuze ngo niba LETA bareva muri Kongo ikambuka ikajya hariye ntabwo ikwiye gushyirwa kunoza gushyirwa ku Rwanda pe ikindi u Rwanda ntabwo rujya muri Kongo umwiyego babanye neza na Kongo wavuga ati wenda ufite ukuntu rwohereza y'abantu bakajya gutanga amabwiriza na iki n'ubujyanye bwa imipaka ya Kongo ko tuzi iki iwan iri bien surveillé ni gutumbira ngo u Rwanda rwagiye kurwana hariya nyamara n'icyo gihugu rutakigenda mu bujyanye n'ubujyanye bw'uyu mugabo bwa Neva n'ubujyanye bw'uyu mugabo bwa Neva nese ntangabo bagira mu mupaka wa yuko we ibyo barimo gukora bari gukora MMSM ari gukora MMSM nk'ibya kisekedi kwa kundi nawe ajya avuga ati M23 kubita ngo ni RDF M23 ibyo ndimo ndakubwira nawe rero arabona ko ibitero bigiye kumugariza kuko abonye kuri ditabara niba mu kwezi kumwe rero ditabara imugabyeho ibitero kabiri ibitero bibiri urumva ko ubwoba burimo buri amufata hahoze ndeba za interviews abwira abaturage ngo batinyisha abasore babo ngo bakababwira ngo kuva mu mirwano avuga n'ukuntu ngo yari gutanga support muri igihugu cy'ubu cya Kongo mbese ni byinshi cyane ariko mbese we na kisekedi mushuti we byose ni bimwe bashaka mbese ni meme same none se cyo mvuga icyo ngiye cyo nibaza ni kimwe iri shamba rwo twabonye ku munsi wejo ko nibwo twagerageje gusobanura uko riteye u Rwanda rufiteho kote yaho bita ngo ni nyungwe hanyuma n'abarundi bakagira icyo bita ngo ni ikibira ntangabo bafite mu mupaka wabo ku buryo agize movement yari yo yose y'umuntu wambukiranyije umupaka agiye guhungabanya umutekano w'iwabo baba babikurikirana 5-5 ya urebye tuvuge ko mu by'ukuri twavuga ko ku ruhande rumwe twavuga ko birashoboka kuba ntabo bafite kuko ni igisirikare igisirikare cy'u Burundi kandi ni igisirikare navuga ko hari byinshi bakeneye kubaka niba ari igisirikare gishobora kuba kidafite aba special cyangwa se special force badafite special force ibi nabyo bigaragaza ko mu by'ukuri iki gisirikare ntabwo kiriyubaka neza cyane kandi twageze mu minsi yashize twababwiye ko muri ibi bihugu bagiye kubungabungamo umutekano abasirikare babo ngo bagurisha ibyo kurya amagaza n'ibiki byose babaha ngo bifashishe kugeza ubwo ngo babahaye itariki ntarengwa ko muri uriya mwaka batongera batagomba gukomeza kubungabunga umutekano hariya muri Centrafrica urabyibuka neza inkuru twayigarutseho ibi rero byose bikagaragaza ko iki gisirikare cya Congo ndetse n'icy'u Burundi kandi byose bimeze kimwe wenda icyo Kongo iki cya Kongo kirusha icya Burundi nuko bagira ngo abitwa ngo nabanakonda bagira aba special force ngo nabanakonda bakagira abitwa ngo nabahibu abo ngabo bose ari cyo nava mu by'ukuri kirusha igisirikare cy'u Burundi ariko nureba organization y'igisirikare cy'u Burundi ntago imeze neza rwose ntago imeze neza niba wibuka ibyo LETA barayigeze kubakorera ni wowe wabigarutseho ku munsi w'ejo ya operation yigeze kubaho mu shamba ry'ikibira na nikumunimugora narenyigarutseho harabantu nabonye bayizi bambwiye bati wowe kedi ibyo uvuga n'ukuri ariko se ko numva LETA itabara ifite igisirikare kiruta cy'u Burundi kire irakomeje nese ntago ijyambuka ku mupaka ikajya kurwana igatera amagrenade muri za Bujumbura wavuze ukuntu rwose ngo yagize icya irambuka irakubitira hanagura defense ndakubwiza ukuri ngo nta masirikare ufite ipeti rya lieutenant wari wemerewe kuyisura bakimara gukora ibyo bintu bite n'ibintu bya byakoreyemo biteye ubwoko kubera iki se atahasura reka bikimara kuba ngo bite n'ukuntu bya biteye
ubwoba bangaga ko amakuru yahita ajya hanze ku buryo ngo byasabaga ko ufite ipeti rya capitaine ari ugomba kuhagera na ndayishimiye ubwo yarahageze mu uniforme rwose ya gisirikare areba ibintu byabaye ku ngabo ze ku buryo ngo bari abantu banabashingwe by the way ntabwo bigeze bashingura umutwe n'igihimba by'abantu banyabo ahubwo kwite ariko na majosi bari bayavanyeho kumenya nyiraryo kandi igize ntabwo ari ibikoko byari byabagezemo ibyo bintu uko byumva ndabyumva guca umutwe urumva bari babakasha amajosi yose batandukanije kumenya rero iki gihimba kiragera n'uyu mutwe byabaye ingora bahise barahuye n'umuntu bapfa gufatiranya banza barabanje kurugwa bagasinda ino operation rero nayigarutse ndi mugoroba ngira ngo numvikanishe ko ingabo z'u Burundi zidakwiye kuba zigumura cyane kuko n'iriya mitwe y'inyeshyamba ntizishoboye mbere uko basabota u Rwanda ako se bagiye gutanga umusada kwa hara muri ko wazarendo yabasanze hara mu kibirira fanyia irangiza wazarendo sinirede tabara banza ari wazarendo ariko icyo gihe na za FN zabagamo wanasanga arizo zabi wasanga zanabitiranya zikagira ngo ni position y'u Rwanda buriya yahazanwe bakavuga ati FN bakavuga batereka twatake position y'u Rwanda ngo abakoze ibyo ngo bari bambaye net vision igoroka rakantu navuze nereka nibutse nzika barundi benshi badukurikirana bamenye ngo ahantu president wabo ashaka kubashora ntago rwose ntago byapfa kuvamo neza niyo mpamvu nakagarutse so ejene rero mbonye rero iso irindi akandi karaporo UN gashimangira ko FDLR na Wazalendo bakoze ubwicanyi bukabije hara muri Kongo muri iki gihe cy'intambara ubwo ariko se kuki ababwita Wazalendo ntibabushire kuri rero kuki batavuga ko ari FARDC na Kisekedi wabahaye izi ngoho ngo bagiye kurwanira igihugu baruma bahuhaho wa muntu ese uragira ngo bimene inda perezida bakubise umwaka wundi Kisekedi none ndagira ngo baze bamumanuke muri Republika ya Demokarasi ya Kongo rero ejene hasohotse raporo ya Loni igaragaza uko umutekano ugaragara muri iki gihe urumva ngo maze muri iki gihe mu by'ukuri ngo imaze ishimangira ko Wazalendo na FDL bakoze ubwicanyi iyi raporo ngo icyo yarigamije rero ni ukugaragaza buryo ki imitwe y'iterabwoba yagiye yiyomeka ku ngabo za Leta urumva igakora ubugizi bwa nabi mu bihe bigiye bitandukanye kuri Wazalendo na FDLR iri ya raporo yemeje ko bidasubirwaho ko Leta yizeye cyane FDLR na Wazalendo iba mu by'ukuri ngo abariho imbaraga zishorwa mu gihe yari iriya mitwe ishinjwa kwica no guhungabanya umutekano ishinjwa guhungabanya umutekano w'abaturage yahashoye imbaraga nyine muri FDLR na Wazalendo nkuko mu by'ukuri inyandiko rero igaragaza ngo nuko mu by'ukuri mu ntara zose zigize iki gihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo hagiye habamo imivurungano ishingiye ku moko cyane cyane ngo mu majyepfo ya Kinshasa mu ntara ya Mayindombe ko hagaragaye ubugome bukaba bwaba mu by'ukuri ngo bukaba bwararushijeho gukorwa mu ntangiriro z'umwaka wa 2022 iriya raporo rero irimo iragaragaza ko muri Mayindombe hapfuye abantu babarirwa mu magana aho ngo n'ibikorwa remezo byagiye bisenywa ndetse n'abantu benshi bakaza guta ibyabo hari naho mu byukuri iyi raporo ngo igaragaza ko muri iki gihugu hagiye hagaragara abanyapolitiki bishwe bityo bigakurura umwuka mubi mu baturage batavuga rumwe n'ubutegetsi ukaba witwa Okende umuryango w'abibumbye rero wemeje ko ingabo z'u Burundi zoherejwe mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru gufatanya na Wazalendo na FDLR kurwanya M23 byumvise nk'uko iriya raporo rero ibihamya wumve urebe ukuntu bina abari hatari uyu mugabo Vivaliste ndayishimiye ku munsi w'ejo yinyuzemo aravuga ati nta ngabo M23 yari yafata zafu arongera atari ko twohereje ingabo zo gufasha Leta ya Kongo none Loni nayo isohoye itangazo isohoye iraporo ishimangira ko abantu bari ku Rwanda hari ariko ubwo ibyo bintu aba yahereyeho ajijisha abarundi ko badafatwa cyangwa se ngo banicirwe hariya buriya ntago aba yabeshye nabonye zarakariza harakapapuro nabonye ngo katangwe niba ari abasirikare b'abarundi bababaye bari ku Rwanda muri iriya ntambara kuko perezida wabo yabakarabye niyo mpamvu ni no kubagira ni niba bagira ubwenge batekereza rwose bashatse bajoye ninga hakiri kare kambasomera kakabarwa nabonye umuvandimwe muhirwa rwose yakankubise karamu cyane aturebe karihe
ngo ubu tuvugana ubwo ibi ni byanditswe n'umusirikare w'umurundi kuko rwose yanditse n'ibyangombwa byarabihata zaranga muntu zabo zakera rwose zo mudupapuro z'udupapuro muve turango yabibonye iri kwigendagendera kuri patrol ubu tuvugana never twese araduhevye ngo turi abaredi ubwo na baredi tabara none ko atwihakanye abasoda mube maso ngo none ko atwihakanye ubwo yahise ashira akazo none ko atwihakanye ngo abasoda mube maso nta dukunda namba ese none mwaze kabakunda urumva ko rwose ubutaka se bafotora hose ubwo muri Kongo ko muri Kongo rwose ubutaka hanga wabona ndabona wagira ngo ni muri ntuza ni bwa butaka babufitemo namazi ukuntu abona ari hari muri ntuza muri za Minova mwibyo biciyo ngiyo ntako byoroshye uyu murundi rero urumva we yahise amenye uruhande mu byukuri aherereyemo bivuze ngo gupfira hari ariko twagiye tunabigarukaho niba umusirikare w'umurundi ashobora kugwa hariya umuryango we ntunabimenyeshwe ko ariho waguye bakaza bashingura gutyo gusa nagira urumva already yabakarabye no ira mission bari kujya mara ni yubwihebe wa fawakira ubwo nyine na mahirwe ya bivuze ngo niba bazati ntangabo ziri kurwana na M23 dufite hariya ubwo nyine bisobanuye ko M23 izagifata hariya yemere no kubakoresha icyo shaka sicyo se ahantu ngaho yakuriye M23 inzira ku murima ayibwira ko nta biganiro birenda kubaho by'uko ingabo ze zafashwe sibyo se mateko z'abarundi ubwo ariko doyuka no kumva ko nta na mabuso bakigira abavandimwe yakedisa sibingibi se update zari update za mu gitondo ubwo mu kibaya ni sawa karuba haramutse neza ariko bamenye ko FDC itagigira idini anytime yaza mu kibuga rwose ngayo nguko ngoyo ngo akora rwose katutegure nura muvugizi wa leta baraturaza arabaza kuba yatuvugishije turanabigarukaho nubundi niyo yaje impande zose na wiri ngoma rega bose budushatwa banyuramo bose bose turajukamenya ko situasi hagaze tukagira ibyo tubabaza bo dushimire cyane n'abantu mwabanye natwe rwose muri izi updates za mu gitondo Imana ikomeze kubarinda kandi bane namwe dushimire abantu muri kugira uruhare mu gushigikira umuyoboro wa Gen Official ukeza kede rwose umutwe batawuteramo igikompora ciao